Mbaye kaze cyane mwe mukunda ibyo twateguye mu gikoni kwa Natasha Kiza. Niba aribwo bwa mbere ntugende utarangije iyi video, kandi unkurikirane mu gikoni kwa Natasha Kiza kuri Instagram kugira ngo ubashe kubona amafoto atandukanye y'ibiryo mba nabateguriye kugira ngo twese turyoherwe. So uyu munsi rero dufite inkoko idasanzwe. Iyi nkoko mu by'ukuri iyo nayiteguye bucya mu gitondo nsabwa yuko nongera nkayitegura. Murabibona rero ni inkoko igizwe n'ibirungo mu by'ukuri navuga yuko bituma iryoha cyane. Nagerageje kubyandika, murabibona aho ngaho. Ugiye ku isoko ndumva buri kintu cyose nashyize aho ngaho uri capable yo kukibona, kandi kigagufasha kuryoshya inkoko. Ibi birungo byawe rero ushyira mu gasekuru ukabisekura bikanoga neza, cyangwa se ugakoresha blender nayo iragufasha kubisya. Ni nayo nakoresheje. Murabibona rero yuko ndangije kubisya neza nahise mbivanga muri iyo nkoko. Ndabigaragura nibura iminota ibiri. Ndangije kubigaragura ndabipfundikira njyewe nabirajije muri frigo kugira ngo ibi birungo byose byinjiremo cyane, kugira ngo mu gitondo mugende abandi kubitegura bize kuba biri byinjiyemo neza bikagira ku magufa. Okay, so ku muntu ushaka kubikora byihuse cyane, ufata iyo nkoko ukayipfundikira nibura isaha imwe hanze kugira ngo ibyo birungo byinjiremo neza. Ariko njyewe navuga nti nibura kubisiga muri frigo, kudafite frigo ugategura nibura isaha imwe. Okay, noneho ubishyira mu safuriya. Wamara kubishyira mu safuriya yawe uzi yuko itagishiririza, ukabipfundikira ntiwongeremo amazi, kuko ibyo birungo byose cyangwa se ibyo bintu byose wakoresheje biba bifitemo amazi yayo ubwite. Ukabitogosa iminota 15. Iyo minota 15 yarangira ukabivana ku mbabura cyangwa se kuri resho ukabishyira ahantu bigahora neza, ku buryo inkoko nuyivanamo uraza gusanga koko ikonje. Ahasigaye ukaza gutegura amagi. Wamara kuyavanga ubundi ukifashisha ifarine. Ifarine iragufasha cyane mu gutuma inkoko yawe idashirira. Ahasigaye buri kuguru kumwe kw'inkoko ukagucisha mu farine ku mpande zombi. Ubundi mu safuriya wateguye n'amavuta wakoresheje nibura ku muriro uri kuri medium ugatereramo, ntushyiremo inkoko nyinshi cyane kuko bishobora gutuma zitabona uko zisanzura muri iyo safuriya. So ugashyiramo inkoko ziringaniye ukagenda uhindura kugeza ubona ibaye brown cyangwa se mu by'ukuri isa nkaho ihiye kandi yumye neza, kuko nicyo turi gushaka kugira ngo tugereho kuri iyi nkoko yacu. Then ukayivanamo ukayishyira ahantu uzi yuko wateguye paper towel kugira ngo ize kugufasha gukurura amavuta yose aba yagiye muri iyo nkoko. Byamara kurangira rero ugahita uyitegura. Niba ufite ibiryo bindi biri iruhande ukabifatanisha nabyo. Iyi nkoko iraryoshye cyane ku muntu wese uzayiteka. Ndakeneye kugira ngo muzaze mumbwire comment yanyu aho hasi uko byagenze. Naho utaha rero mu gikoni kwa Natasha Kiza, Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.